Yalla papa! Wewe ndo tushaka peto. Anashaka jo uranze wigize rubebe. Ambwa ako uranze uzajya wirwa mu murima wana ibyo bintu bizagufasha imaniga. Niko urandi ibyo bintu bizakumarira iki? Wigeze ubona umuntu ukizwa n'isuka koko? Yesu! Uranze byawe. Wambwe wese wigeze ubona uwishwa n'isuka? N'uyu nguyu. Imbwa nini? Ugize ngo. Ni wowe. Yesu we. Umukwirwa uhinga wagiye. Ni wowe. Yesu we. Umukwirwa uhinga wagiye. Ibyo kurya n'abaturage kubarangira ibini none dusoza ntago muzagume muri ibyo ngibyo tuza tukajya kurapa mane muhungu nge mvuye muri studio subona icyo gifu cyawe se kirahirirwa urareka nkubwire rero kwandi ushatse waza nkabyigisha uburyo twakora ka featuring tugakora akantu k'akaririmbo k'ubwenge ugize ngo kibwe ziragwira koko Yesu we iyo kwiri guzaguruka Zikenkora ni baba. Utamenyera nundeka nako hano nitoreza nsigaye njya muri gym. Kwirirwa ugaritse umudigi gusumu abdomino. Mu kanya gato nakubwiye nti utamutanze ngo mukubita urushyi gutya wakarugukubita nakazi kawe. Amapete yawe ari he? Buretse ibyo byose byabuze nibyo nabakwita kwa kundi ngakubita. Abdomino. Ambwa uzi ko wanzo naniranye mwana. Yabunye ko yarabyaye ko mva ngo bazahoga mwana. Kagashiti kwawe karacha kavuye yo ntaraka. Yamarushatse nje wambwira ngiye urumva. Yarankunda gereka. Twarabaye shaweho. Bamwe ibishyimbo biteka washyira mu gikukuri nebishye. Kabitekanye iminsi 3 do. Yakukunda gukira umuntu w'umugabo ufite ibitekerezo byo gukora. Yesu we. Oya, yega none utarigira rubebe. None se ko ngiye mfite ibitekerezo byo gukuranga nkaba ministeri. Yes. Ana wa ministeri warahinze maniga. No kuri uranze ahubwo wobaye ministeri utarya. Yesu we. Ubundi rero ngewe data agomba gukora nkarya ubundi ubunebwe bwubahwe. Mwirirwa ntatinze ugenda amahoro nshuti yanjye ugenda amahoro y'Imana nshuti Imana iguherekeza ugenda mu nzira we baba Imana iguherekeze ugere mu rugo amahoro uriya ni umugore uberanye n'urwego ngezemo rwa division 20 rega abagore tuzadufite mu kinyejana cya 20. Karima iyo nshinga yihorera dore na twa dukobwa twaho ngaho kwa banyogosenge nyokorome wawe ninjye watumaze dore tuza tunyirukanka inyuma abagwa kubiniga ni ntabwo ari ibintu bisanzwe. Bombo clap. Wanzingaraje ntabwo utagize rwose. Murakoze kuvoma reka turi gucumye. None se koko nta n'ikintu membe. Urashanga yambe Yesu we. Ni indaya mbaya. Ni umuntu utibaza utagira n'umutima wa kimuntu. Amazi. Yasumuvomye amazi. Yose yajyane. Bami. Kujya guhinga. Kurisa. Wavaga mu muri mubi. Uyu mugabo. Sano kwabwiraga ngo ntabwo natungwa ngibi nibyo byagutunga sha. Yes. Igisa cyakoze uguye beat fresh. Mama birenze mutanambwiye man. Bino gareme. Gringo mukuru layi. Via takemas? Via mayine nitse cyana cyima. Yesu we. Via. Waguze tukavugana. Umva. Ibi bintu bimeze nk'ibisambo ngiye kubidiha. Vie, ngo numvise wagigi. Ngo ntabwo ushaka kurekura umwinene. Ntabwo ushaka gusanga umukobwa utafite kashi man. Utafite ifunguro man.
T'en dis plus. Ntushirase mu bimereye deni wowe. ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Se kwishyuza abantu muri korona. Yesu! Akamanzi mpamagarisha. n'uyu nguyu niwe. Wishushu be. Uyu mugabo ashaka kubasamba. Ugeze? Yesu we. Oh. Kamwitegura. Indaya mbaya. It was at this moment he knew. He fucked up. Mwiriwe abaturarwanda bose ugize ngo turabibutsa ko bataziziza umunsi w'abakundanye nk'ibisanzwe. Jesus is Lord. Do me wait. Do me wait. Uze bakebe nibe kimbaye koko. Soromba ikariso y'ingwe koko. Mwagiye muri vizi. Umukobwa ndongera gufata yambaye ikariso y'ingwe. Ntago nzamutereta nta n'igihumbi nzamuha.